Nyine urareba se, nta nubwo ureba, ni ukuvuga ati nyine ni iboga rikonduje. Ikindi cya kabiri, sha, ntabwo nabura kuvuga ko afite umutwe munini, ahubwo sinabura kukavuga. Ese muri uruta wawe? Mbese, uri muri kubireba. Umutwe wawe uruta wawe. Cyane, nta naho bihuriye. Kuko nuko nguko ushobora kumpamagara kuri phone, nkahita nkukubita yigurusi, nkamubwira ati ngo vugana n'uyu muntu. Wowe mukaganira, uzi ngo ni noge muri kuganira, nyuma yo azambaza ati ngo none se man, bimeze ute bya bintu? Ngewe nkumva nyine ni inkuru nshyashya mu matwi yanjye. Noneho mushobora kubesha abantu, muza mubesha abantu, akaba yaguhamagara kuri telefone ukamutekera imiti. Mvye nkaho ati ngo njyewe ntabwo nshoboye kwesikora abantu, ariko yigurusi barabishoboye. Noneho Aravuga ati ngo uyu mu kwesikora ni umuhanga. Ni umuhanga, ndamwemera. Ni ukuvuga ati iyo byabaga byabaye gutyo, hari uburyo nyine twabaga dufite umuntu bw'ubudefo, ukaba wafata n'utwo dushyimbo nyine ugashyira mu bintu by'imifuko, noneho ugahita, hari agashyungutu nyine twabaga tuziranyeho, nkahita ngenda nko ku irembo, nkahita ngenda ngashyuguta, ariko sinzi ko niba nagashyuguta mo hano. Ibyo bintu twarabigerageje. Urareba, twiga nko mu wa kane P4, hari ahantu habaga inkoni za danger. Noneho no game, uba uri hogo, no game, ntajya atinya inkoni, ariko njye nize nyine ntinya inkoni bya danger. Noneho nyine nkaceceka, tubwira ati uno munsi niba mutakoze ngo twa tuntu, hari ikintu bakundaga kuvuga nyine ngo uri mwiza mama. Biriya bintu byawe, uri mwiza mama, ntabyo nari nzi nyine bitewe n'inkoni. Mpita mbwira no game ati we rero, kubera ko nyine uri ikinya nyine, ibintu by'inkoni ntabwo ujya ubitinya. Ati we rero wagira gutyo ukangera nyuma ya saa sita, njye mpita nigenda mu gasobanuye kwirebera filimi, agenda nyine ku ishuri, baza niyo mpamvu nanasibiye. Impamvu yagusize wowe, wajyaga kwirebera agasobanuye, hanyuma wakigendera ku ishuri, niyo mpamvu yagusize. Yaransize. Ntangiye gusobanukirwa impamvu ku ishuri wowe wagiye usigara inyuma. Ah, icyo gihe byagenze gute? The Bin Empire. Avoid and you pray. Ndagusuhuje kandi nanone nguhaye ikaze ukunda ibiganiro byacu dukora umunsi ku munsi. Nitwa Mr Bean. Iyo utarengejeho promota ntabwo riba ryuzuye. Ndi umwana w'umushi ubikunda kandi ubyemera, nyita Prince w'inaha, nyita gitare cy'amahanga, byose ubikurikira kuri Bean Empire. Uyu munsi muri wa mujyo mwiza tumenyereye kandi duhorana, nabazaniye abasa nk'intobo cyangwa se impanga. Uyu munsi twicaranye imbere za kamera za Bean Empire kugira ngo tuganire kandi duhane umucyo, tumenye byinshi ku mpanga. Uyu munsi ngiye kubasobanurira cyangwa se mugiye gusobanukirwa byinshi ku mpanga. Ngewe nyita Mr Bean, hanyuma wowe witwa nde? Nitwa No Game. Aha, wowe? Ubuse ni ngombwa ra n'ubundi abantu baba bazi ni Igrusi nk'ibisanzwe. Ehe, uyu ni No Game, uyu ni Igras. Cyangwa se ushobora kumwita Igrusi ukanyita No Game kuko turasa. Ese ako kantu niko nashakaga kubanza kumva. Ako kantu. Noneho wowe witwa? Njye nitwa Igrusi. Ehe, uyu? No Game. Hanyuma ariko wowe wakitwa Igros, uyu ukamwita No Game, kubera ko n'ubundi ukanyita Igrusi, uriya ukamwita No Game. Ikibazo cya mbere bigiye guhita binjyana ku kibazo cya mbere. Ikibazo cya mbere kirambwira ngo mwakiriye gute kuba muri impanga? Ukuntu twabyakiriye ni ibintu byiza nyine muri audience, muri society nyine biradufasha. Urabona hano ukuntu tuba turi nko gutambuka nk'abantu nyine bakatureba, bakavuga ngo byanga byakunda bari abasore nyine, ukuntu basa nyine tu ni ibintu byiza cyane nyine. Ngewe numva nyine binshimishe nawe nk'umuntu nyine w'impanga, ariko mbere numvaga nyine atari byiza kujyana n'umuntu w'impangaye mu nzira mukagenda nyine, ubona nyine atari ibintu byiza, ariko ubwo nibwo naje kubona nyine icyiza cy'uko turi impanga. Ni iki gituma mwumva mufitanye umubano udasanzwe kurusha abandi bantu? Iki ni ikintu se? Ni iki Ukuvuga gituma mwumva mufitanye umubano udasanzwe kurusha abandi bantu basanzwe mu buzima? Mwebwe mutekereza ngo bati umubano dufitanye umubano udasanzwe kubera ko dusa nyine, ni iki mubona mwaba mufitanye umubano udasanzwe? Ikintu cya mbere gituma nyine twumva dufitanye umubano pe, sibyo sha, nyine wenda navuga ati turi inshuti ariko turi n'abavandimwe nubwo dusa. Sha, nyine mba numva wenda aza ari uwa mbere nyine nk'umuvandimwe wanjye, turasa nyine, tugirana ibintu by'inama bya danger nyine, mba numva nyine kuba hari nanjye wenda mpari, sinzi wenda niba nayo yumva iyo mpari nyine imbere ziwe, wenda nyine niba aba yumva ari fresh, ariko ngewe mba numva iyo No Game turi kumwe nyine, mwana nyine mba numva ibitekerezo nyine biza ari byinshi, ati twakora iki bikagenda neza nyine nk'abavandimwe. Aho nahita mbabaza, ese abantu bashobora kubatandukanya mwembi? Abantu? Yego, birashoboka. Birashoboka kubera Ariko iki? Yeah. Ariko ntabwo bishoboka kuri wa muntu nyine w'inshuti yacu nyine tuziranye cyane, umwe duhorana nyine, utuzi, uzi buri caractère y'umuntu, uzi ati ngo uyu muntu avuga gutya nyine, caractère ziwe nyine. Aho niho umuntu ashobora kumenya ko adutandukanyiriza. Ariko umuntu nyine duhuye bwa mbere gutya, ewana, nshobora kumubwira ati ngo nitwa No Game, yashika ari imbere agarura na igruze, akongera akavuga, ariko man, none se ko mbona uri kugenda man bimeze gutya? Kubera ko nyine biba bisaba nyine durane cyane, utumenye, umenye buri caractère y'umuntu. Ariko gutya guturana nyine face gutya physique, urabona turangana, turangana. Wenda nk'uko nguko ushobora gutandukana No Game ukandebera ku musatsi, ariko nujya kwa igrusi nyine urabona ati ngo uriya ni igrusi, namubonye nyine, we ari ku karodineri. Iyo ryo kintu cyonyine ushobora kurutandukanyirizaho nyine, nkavuga ati ngo nibyo. Ubona ikintu wowe ubona bagutandukanyirizaho na mugenzi wawe ni iki? Wowe uzibona kuvuga ati iki ngiki cyakora nkirebyeho mbona badutandukanye. Ikintu cya mbere nyine urareba se, nta nubwo ureba, ni ukuvuga ati nyine ni iboga rikondoje. Ikindi cya kabiri, sha, ntabwo nabura kuvuga ko afite umutwe munini, ahubwo sinabura kukavuga. Ese muri uruta wawe? Ese, uri muri kubireba umutwe wawe uruta wawe? Cyane, nta naho bihuriye pe, n'abantu bari kureba bari Cyangwa we kubibona. nuko afite umusatsi? Okay, Ntabwo ariyo mpamvu. ni umusatsi. Ntabwo ariyo mpamvu, kuko nanjye ejo bundi ndaje umusatsi mumere, nta kiri kubura, ariko gusa nyine None se kubera iki mwembi muri impanga, umwe akaba yaramize umusatsi, wowe ukaba ntawe ufite? Ikibazo ni kimwe. Wenda njye ndacyari gusoma tu, ndacyari gusoma Wowe nyine, uracyari ku ishuri. Ndacyari kwiga, niyo mpamvu. Ati ariko nanjye ejo bundi byanga byakunda umusatsi ndamugize nyine None nk'uwo. se mpise ngira akabazo k'amatsiko. Uravuze ngo wowe uracyari gusoma kandi murangana, uyu yararangije cyangwa we byaranze ntiyarikomeza? Njyewe nararangije. Narangije. Hanyuma uyu bisobanuye ko uyu yari umuswa. Yagiye asibira, uru ni uruswa. Ya, ari umu- Oya. Abantu se bashobora kuba impanga, hanyuma umwe akaba umuswa, undi akaba umuhanga? Birashoboka cyane. Kubera ko niyo tugiye nyine mu bintu by'amashuri, ntabwo twakiga n'ibintu bimwe, birumvikana. Kuba turi impanga, ntabwo nyine twabuze ibintu byose. Wenda nyine yarasibiye bitewe n'ubuhanga bwe bukenya nyine yari afitemo, bituma amusiga nyine. Njyewe ndarangiza, still nawe aracyari kwiga. Iyo niyo mpamvu nyine. Ariko hagati aho sibyo, nubwo wenda nasibe, ntabwo ari ubuswa pe, kuko n'ubundi nawe arabizi ku manota nyine ngenza ndi uwa mbere, nza ndi uwa mbere. Nubwo yarangije, ariko arabizi amanota ko ngenza ndi uwa mbere, akaza akurikiye. No muri famille niko bimeze. Buriya nijye muntu ugize n'amanota menshi muri famille, ubwo akaza akurikiye. Tukivuga ku bintu by'ishuri, mwigeze mukoresha uburyo bwo kubesha cyangwa gusimburana nko ku ishuri, mugira ngo mubeshe umuntu cyangwa muyobize amarari nko ku ishuri, nk'urugero mukaba muri gutereta nk'umukobwa umwe cyangwa iki, mukagerageza gukora ikintu cyangwa mwarimu mukumurira bati ngewe niba nagiye ku ishuri, ari kumwe mugenzi wanjye akaba yasibiye, turamujijisha? Mwigeze mubigerageza? Ibyo bintu twarabigerageje. Urareba twiga nko mu wa kane P4, hari ahantu habaga inkoni za danger. Noneho No Game, uburiye hogo No Game ntajya atinya inkoni, ariko njye nize nyine ntinya inkoni bya danger. Noneho nyine nkaceceka, tubwira tuno munsi niba mutakoze ngo twa tuntu, hari ikintu bakundaga kuvuga nyine ngo uri mwiza mama. Biriya bintu byawe, uri mwiza mama, ntabyo narinzi nyine bitewe n'inkoni. Mpita mbwira No Game ati we rero, kubera ko nyine uri ikinya nyine, ibintu by'inkoni ntabwo ujya ubitinya. Ati we rero wagira gutya ukangera nyuma ya saa sita, njye mpita nigenda mu gasobanuye kwirebera filimi, agenda nyine ku ishuri baze. Niyo mpamvu nanasibiye. Impamvu yagusize, wowe wajyaga kwirebera agasobanuye, hanyuma wakigendera ku ishuri, niyo mpamvu yagusize. Yaransize. Ntangiye gusobanukirwa impamvu ku ishuri wowe wagiye usigara inyuma. Icyo gihe byagenze gute? Icyo gihe ni ukuvuga ngo nyina nize mu gatondo, noneho kuko umuvandimwe ye kwa atinya inkoni, njye nongera nsubira ku ishuri nk'ibisanzwe, nambara uniform yiwe, baba bazi uniform yiwe. Ndagenda mu ishuri ndicara, nshitsemo nyine, kubera ko mu gatondo nyine twari twize ibintu, ubwo no kwa nimugoroba n'ubundi bintu twize n'ubundi mu gatondo, nimugoroba turongera tukabyiga. Wongera akabisubiramo. Tukabyiga, bakajya babona ibintu ni fresh. Inkoni nyine narazikubiswe icyo gihe pe, kubwo umuvandimwe nawe ati ngo uri umuvandimwe wanjye, ndamwemera cyane nyine. Njyewe mba numva nta kintu na nyine ntamukorera kibaho pe. Ndagira nyine ndamwitangira, barazinkubita. Ikindi kintu navuga cyo guchallenginga nyine abantu, cyo kijya kibaho, kuko nuko nguko ushobora kumpamagara kuri phone, nkahita nkukubita yigurusi, nkamubwira ati ngo vugana n'uyu muntu, wowe mukaganira uzi ngo ni Noge muri kuganira. Nyuma yo azambaza ati: "Ngo none se man, bimeze ute bya bintu?" Ngewe nkumva nyine ni inkuru nshyashya mu matwi yanjye. Noneho mushobora kubesha abantu, muza mubesha abantu, akaba yaguhamagara kuri telefone ukamutekera imiti. Mvye aho ati ngo gere ntabwo nshoboye kwesikora abantu, ariko we Bruce barabishoboye. Noneho Aravuga ati ngo uyu mu kwesikora n'umuhanga. Ni umuhanga, ndamwemeye. Ati iyo mfite nk'akadeni Iyo ufite ideni, uyu nguyu uramubwira ati: "Nyesikorera umuntu." Ngo nyesikorera uno mujama, bimeze gutya nyine. Ubu n'umuntu aje kwishyuza, amubwira ati: "Sohoka umuhakanira," wowe uramubeshya bikunda? Aje kwishyuza, yabishobora. Ndamwiza kwesikora, we ni uwa mbere. Ubwo Yabishobora. abantu mwambura ko numva ari benshi. Oya, nanone ntabwo biragera ku Byaba rwego ari ruri kwambura. ugusunika. Gusa nyine binabayeho yaba ari fresh, kuko iyo wambuye umuntu ntamenye ko wamwambuye aba ari neza. Buri kintu ni ukwambura ugafatwa, ariko mu gihe udafashwe urambura da. Ese? Ariko ntabwo byabaho, sibyo niyifuriza. Bantu mudukurikiye, mubone ko n'icanye n'ibisambo, hagati y'ibisambo Oya. bibiri habyanyu n'ibyabambanywe na Yesu. Niki ubona mutandukaniyeho mwembi ubwanyu, mwibona mukaba bati: "Twebwe iki turabona tugitandukaniyeho"? Ikintu dutandukanye? Mu buzima busanzwe muvuga ati hari ibintu dukora, mumaze kuvuga utuntu twinshi, ariko ukavuga ati mu bintu dukora hari ibyo tubona tukabona turatandukanye. Ni ibiki mubona mukabona Sha, muratandukanye? reka nkubwire, mba mbona nta kintu kidutandukanya, kuko niba ari n'amafuti usanga tuyahuje, urumva? Niba wenda hari ikintu tubona kitagenda fresh nyine, usanga niba njye ndi mu makosa, waba yumva ntayarimo. Sinzi impamvu yaba yarimo, njye nkumva ko atayarimo. Bitewe nyine mukunda twe turi mu buzima umwe. busanzwe muri inshuti? Turi inshuti. Mu buzima busanzwe muri inshuti? Kwa kundi mu rugo ababyeyi se, umwana akora amakosa cyangwa agatinda, kwa kundi kera abantu bo mu cyaro hari ukuntu ibiryo abana umwe babasiga akarya, hanyuma bakavuga ati: "Uwatinze kuza ntabyo ari buryeho." Mwebwe iyo byabaye bigenda gute? Ibyo bintu rero iyo byabaye, afata nanjye ntanaburara. Mbese ubwo umuvandimwe yaburara gute, nanjye noneho nkarya? Ntabwo bishoboka. Ni ukuvuga ati iyo byabaga byabaye gutyo, hari uburyo nyine twabaga dufite umuntu bw'ubudefo, ukaba wafata n'utwo dushyimbo nyine ugashyira mu bintu by'imifuko, noneho ugahita, hari agashyungutu nyine twabaga tuziranyeho, nkahita ngenda nko ku irembo, nkahita ngenda ngashyunguta, ariko sinzi ko niba nagashyungota mo hano. Gashyungutse, ubu nagiye kumuhereza signal. Wowe agashyunguta mwakoreshaga Akavugirizo. musangira nk'amatsiko. Ni akantu nk'akavugirizo. k'akavugirizo, Wagiraga nka gute? Uriya hari uburyo nyine wenda yitwa No Game, icyo gihe wenda namuhamagaraga Nyigena, ariko yitwa No Game, wenda reka nkoreshe mvuga ngo No Game, ati urumva Ukabura akimara gukumva, ugahita amenya ko nk'ibishyimbo biri mu mufuko cyangwa se ako gasombe. Wabishyize mu mufuka? N'agasombe? N'agasombe ugashyiramo. Ubikaga n'isombe mu mufuka? Umufuko nayishyiragamo bati Ubikira No Game, mugenzi wawe. umuvandimwe ntabwo inzara yamwishe. Ah, ba, ba, Bikaba ba, bigenze ba, gutyo. ba, ba, ba. Wowe nta keke wamukoreye wakoze, we yabikaga isombe ku bwawe, hanyuma wowe n'iki wakoze ku bwe? Uzi ikintu nanjye namukoreye se mu bintu bijyanye no kuba wenda yagira nk'inzara? Urabona hari igihe nyine yajyaga nko kuzerera, wenda ngiye kwa ko ngenda umuntu udakunda kugenda nyine gutembera cyane, nyine ibintu byo kugenda ntabwo mbikunda cyane. Wenda akaba yaza agasanga nko mu rugo, wenda bakaba bati ngo ntabwo turi bumubikire, kirazira ubundi guteka nyine umuntu akarya udahari. Nayo ikintu kirenze nahitaga nkora, nacungaga kwa kuri njye akaba njye wigira mu gikoni, nkahita njya guteka. Namara guteka nkahita mfata nk'agasahani nakajyanye nk'umuntu nko mu mupira cyangwa mu gafuka, nkashaka nk'ikintu nkuramo, nkahita nkubita inyuma y'amashyiga y'amaziko, adukipinga ati ngo umujama naza kuza araza byanze nyine tu. Ubwo ati ngo kandi ni umujama wawe nyine, tumubikira. Ikindi kintu kirenze nyine tu, nyine turafashanya muri byose nyine mbere na mbere. Ikindi kintu kirenze navuga ngo namukoreye, sha, use kumufurira gusa, nta kindi kintu kirenze navuga ati ngo nakora. Ashobora nko gufura imyenda ye nawe agafura iyawe. None se mu buzima busanzwe murambarana imyenda? Turambarana. Ni uko ati ngo twe iyo tuguze, nta kuvuga ati ngo nuko turagenda tugashira hariya. Nimba mvuze ati ngo njye nzambara ibi ngibi, ubutaha nyine nawe akavuga ati ngo njye nzambara ibi ngibi. Ni uko nyine tu, ni ukwambarana, kuko Murahomba. muri make ikintu cyanjye nicyo kiwe, kuko nshobora niyo nanaguze n'ingurube nkaba ati ngo cyangwa n'ihene, nkaba ati ngo ngiye korora ihene. Ubwo none bavuga ati ngo byanga byakora, nubwo ari njyewe uyiguze ku mafaranga yanjye, ariko ninjya kuyigurisha amafaranga nzayazana tuyamene hamwe, tuyapangire ikintu twakoresha. Ubwo bisobanuye ko nawe iyi ngurube yayitorera utwatsi, nawe gahene nawe yagatorera utwatsi. Nuko twe Akabazo k'amatsiko. Mukiri bato cyangwa se n'ubu, mwigeze mupfa nk'imyenda kuri aba abana baba bavukana, mugapfa imyenda, mugapfa imyenda, ukaba ati wanyambara imyenda cyangwa imyenda yanjye naguze waje wawandusha? Ibyo bintu ntabwo byigeze bibaho. Wenda no kurwana twigeze kurwana inshuro imwe gusa, ni rimwe twigeze kurwanaho, ariko niba Mwari mwapfuye iki? Ehe. Tugiye, sindi kubyibuka, gusa nuko twakubitanye ku rugo rw'umuturanyi. Turakubitana nyine, abantu baravuga ati: "Noneho za mpanga zarwaye." Biriya bintu bishoboka ute? Bajya kubwira mère, tuvaho rero, abahungu bawe ngo bari kwicana. Noneho Gimo yari afite n'ibintu by'umujinya ukuntu, nyine aba yifite n'ibibaraga, urumva afite n'ibibaraga, muba mubibona. Ah, ukivuga aho ufite ibaraga, bukuru ninde, butoya ninde? Bukuru se? Bukuru ni njyewe. Bukuru ni wowe? Eh, ni Butoya n'uyu? Ese ni nawe mpamvu ari wowe ufite ibaraga, uyu waramutsikamiye? Bavuga ko muri nabi. Akandi kabazo k'amatsiko: mwigeze mukunda umukobwa umwe? Ntabwo twigeze dukunda umukobwa umwe. Wapi, ntabwo byigeze bibaho pe. Vati nyine kuko njye nkunda bitandukanye n'ibye. Ushobora gusanga akunda ab'inzobe, nkakunda ab'ibikara, ntakunda ab'ibikara, we agakunda ab'inzobe, kuko nyine ntabwo dukunda kimwe pe. Nta nubwo twigeze dutsimbana no ku mukobwa umwe tuvuge ngo turamukunze. Ntabwo byigeze bibaho ibyo ngibyo, sinzi ko bizanabaho. Ntabwo byabaho. Ninde ukunda abakobwa cyane muri mwe? Byasha ni Igrusi na arabizi nawe, kuko umwanya munini pe, sinkubeshye cyane, arabizi niwe, kuko Akunda abakobwa cyane we? Akusha akunda abakobwa nyine, ni wa muntu ufurafura nyine, uja nyine arafurafura mu bakobwa nyine. We Avuye ahangaha, ajya hano. Nawe arabizi nyine tu. Ese Yimba ni umuntu uri sérieux nyine mu bantu b'intuza, ntabwo ntayangira ibintu by'akajagari. Arabakunda. Kubera iki ujarajara cyane? Ntabwo ari ukujarajara, navuga ati nyine ni rwa rukundo umuntu aba afitiye abandi. Njyewe mba afitiye urukundo abandi bantu tu, ntabwo ari ikibazo cyo kujarajara. Nyine kwa kundi wegera umuntu ugasanga se ufite ikibazo cye, nkamuganiza nyine nkumva ikibazo afite, ariko ntabwo ari kuba ati ngo we ntabwo natendetse, ngo ibiki n'ibiki. Mba mfite umukunzi umwe, umwe gusa. Hanyuma abandi se uba uri kubakemura ibibazo? Abandi bo ni ukubaganiza nyine, ubagira nk'inama, ukagira ati: "We wakora utu tuntu." Uba uri gufasha, ariko uba uri gufasha. Mba ndi kwifashiriza. Basha! Kuko n'Imana iravuga ngo dufashe abari mu isi. Mba ndi kubafasha nyine ku tubazo baba bafite, nk'inshuti zanjye nyine. Ni ibihe bintu abantu bibesha ko bibesha kuri mwebwe? Ibintu batwibeshaho. Abantu basanzwe bibesha kuri mwebwe. Ibintu batwibeshyaho, ibintu batwibeshya, ikintu cya mbere nyine bashobora kuba batwibeshyaho, sibyo? Rero hari uburyo nyine baba bavuga ati ngo bari abasore nyine, ngo ni abasongarere, urumva nibyo bintu abantu benshi bakunda kutwibeshya nyine. Hari uburyo nyine umuntu abona pe nyine udakora, ariko nanone yakora akabona nyine nta n'ikibazo ubaye, gusa nyine bakavuga ati byanga byakunda n'abasongarere, ngo babigize ngo abantu ngo ba danger, ibiki n'ibiki, ariko None njye se kubera iki mwabahaye icyuho cyo gutuma babafata nk'abasongarere? Nk'abasongarere se? Kuki mwatumye mubaha icyuho gituma babafata nk'aho nyine mudakora, mubaha ikintu gituma abantu bababona? Bamusupportinga wenda ibintu avuze ngo abantu batubona nk'ubusongarere, njye ntago nakurishyigiki pe. Oya mane, twe turakora, turakora. Nimba ari imirimo nyine y'umubyeyi turayikora, nimba arakara cyane nk'umuntu warangije nkanjye wenda wabona Uyu aracyari aracyari umunyeshuri, niyo umunyeshuri, mpamvu urabona ari ava ku ishuri, umusongarere nyine. Ariko nkanjye nk'umuntu warangije ntabwo nakicara hano numve mfite ubukene, habe hari akazi cyangwa ahantu bari gutanga akazi ngo ngume nicaye. Njyewe ndagenda nyine nkajya kugahiga. Ubwo we nyine ku cyiciro cyo kuko akubita icyumweru agenda ku ishuri, weekend akajyayo, ubwo yumva yabaye umusongarere. Yes, aho ntabwo namurishyigike kabisa, ntabwo turi abasongarere twebwe. Nta nibagiye ko umuntu ajya akora, ahubwo se hari n'umuntu undusha Arakora cyane. gukora. Arakora Umuntu cyane undusha ahubwo. gukora buriya se nta muntu undusha ibyo byo mbyiyiziho. Aho ntabwo nakurishyigike kabisa. Mwigeze kugira ibihe bikomeye mwanyuzemo bikagerageza umubano wanyu, mukumva ntabwo umubano wanyu umeze neza? Mu bihe mwanyuzemo mu buzima busanzwe, umuntu ahura n'ibibazo, mwigeze kugira ibihe bikomeye mubinyuramo bigerageza umubano wanyu? Byarabaye. Byagenze gute icyo gihe? Nyine urabona ukuntu byagenze, umuhungu hari igihe nyine Igrusi aba ari mu makosa nyine, noneho wamubwira ati ngo bimeze gutya, akakumva nabi nyine, akumva nyine ko umusuzuguye, utakagombye kumubwira gutya nyine, bikabaho, bikaba nyine bikaba byatuma nyine munashwana nyine tu, bitewe n'indi nyine mpamvu nyine. Ariko nta mpamvu ya danger nyine ibaho tugiye tuvuga ati ngo njye nawe ngo turashwaye nyine birenze, kuko niyo tunashwanye ninjye muntu wa mbere nyine mpita numva mu mutima wanjye nanjye ntameze neza kuba nashwanye nawe. Mu minota 2, mu masegonda, tuba twiyunze nyine, ibintu ari good funny, turi guseka. Hari utubazo tw'amatsiko abantu baza bagira, bakibaza ngo hari ikintu gishobora kuba ku muntu umwe muri mwebwe undi adahari, hanyuma umwe akamenya ko mugenzi we kimubayeho. Abantu benshi bakunda kubyibaza ku mpanga cyane, bakavuga ngo buriya ngo hari ukuntu ngo umuntu ngo umwe ngo aba ari ahantu nka kuriya bavuga ngo umubyeyi ngo umwana ngo arize ngo ari konsa, ngo umubyeyi ngo ashobora ngo kubyumvira ngo mu gituza, mu mabere, akumva ko ngo umwana we ngo arize. Noneho rero bo abandi bakunda kuvuga ngo ese ku mpanga ngo hari igihe ngo bibaho ngo umwe ngo ahura n'ikibazo ngo ari ahantu hamwe, ngo undi ngo akabyumva? Bibaho koko? Oya, ibyo bintu ntabwo bibaho pe. Ibyo nabivuga ute? Nta kintu kirabaho. Wenda yigeze no kurwara, hako nyine sinanabimenya ko yanarwaye. Nubwo wenda yaba yanareze, sinanabimenya, kuko nyine biriya ni ibintu nyine abantu baba bavuga nyine, bya bindi bya kera, ngo impanga ngo ngimwe ikibazo kibayeho ngo ndahita byumva ahari. Ariko ibyo bintu ntabwo byigeze bimbaho pe. Byaho ntabwo najya kubeshya ati ibi bintu ngo biraba kandi bitajya biba. Noneho rero ati gute, ubu hano twicaye dukora ibintu bya entertainment, ngiye kubabaza: mufite impano zimwe? Impano ntabwo ari zimwe. Kuko wehe ngewe ku giti cyanjye nyine ngiye ku bintu by'intuzi byo kuvuga ngo impano afite ntabwo ariyo njye mfite. Wowe ufite iyihe mpano? Njyewe impano mfite nyine, mba numva kuri njyewe impano yanjye mba numva nyine ni nk'iyo kuba nyine umuntu ukina nyine amaseri, utuntu tw'uduseri, inkinamico muri rusange nyine tu. Niyo mpano ngiye mba niyumvamo nyine yanjye nyine iri sérieux, yi talented. Hanyuma wowe ufite iyihe mpano? Njye nk'ibisanzwe nyine sha, ni Eagles comedy. Njye nikina comedy nyine, akora no game turakinana. Ako n'ubundi comedy buriya ziba zifitanye isano buriya na turiya dusera ari kuvuga. Kuko buriya nyine Byose bijya kumera nka filime. Byose n'ubundi ni filime tu, byose ni kimwe. Byanze bikunze mwe mujya kugira ibintu bimeze kimwe. Byose bijya kumera kimwe byanze bikunze. Byose ni kimwe pe, kuko comedy zo nizo nisangamo, amaseri nayo nayajyamo, kuko nyine byose nabigerageje, nta kimwe ntagerageje. Ese mushobora kugira inzozi zimwe nyine muri ibintu muri gutargetinga cyangwa ibintu mushaka kugeraho mu minsi iri imbere, mugira inzozi zimwe cyangwa? Inzozi ni zimwe. Twe tugira inzozi zimwe kubera ko nyine nk'uko nabikubwiye kare, iyo tubonye amafaranga nyine twembi turicara ubwacu tukavuga ati ngo kino muri iyi myaka iyi ngiyi tugomba kuba dufite kino kintu, tugomba kuzagura kino kintu. Niyo tunapanze nyine gukora ikintu, tugipangira rero bati ngo tuzakora kino kintu. Niyo mpamvu nyine inzozi twebwe ni zimwe. Muri make ibintu byose twe tuba dushaka gukora, tuba dushaka kubikora turi babiri. Nta kuvuga ati ngo buri wese ngo abonye amafaranga, ngo ufate amafaranga yawe ngo ugende ukore kino cyawe, ngo n'undi agende akora ikindi kiwe. Oya, twe nyine duhuriza hamwe twati ngo ni ikintu kimwe cy'umuntu ariko cy'abantu babiri. Noneho ku nzozi wowe ufite zawe utargetinga mu minsi iri imbere, uratargetinga iki ku bintu uteganya? Wavuze ko mukina comedy cyangwa mukina filimi, munabwira abantu channel yanyu mukiniraho iyo filimi, izo filimi zanyu, abantu bayisure, nibamara kuyisura hanyuma banarebe n'uko kuntu mukora. Uvuga ati ikintu ngiye cya mbere nyine kindi muri mind tu mu bitekerezo, nta kindi wenda nyine mba numva nyine nawe nk'umusitari nkunda nyine uburyo abasitari baba babayeho nyine, nanjye mba numva nawe umusitari, urumva? Ni ukuvuga ko nyine n'ibindi na comedy ntari turazikina, kandi comedy zacu zitwa Eagles Comedy. Ubwo ni Kubera icyo wazitiriye izina ryawe? Igitekerezo ni icyanjye. Njye wazanye igitekerezo, kuko nyine ni nanjye utanga n'ama idea. Ibyo bitekerezo ninjye ubizana, ninjye ugenda nyine nkandika, nkaza nyine ba nogemu bakaza tugakora n'abandi bantu dukorana. Niyo mpamvu zitwa Eagles Comedy, n'izina akaba ari iryanjye Eagles. Okay. Ibyo byose biragaragara ko bimeze neza, kandi amahire bizaduhire kandi bikomeze bigende neza. Tunamenyesha abantu ko byanze bikunze mugiye gutangira gukora kuri Ben Empire, kandi abantu bagakomeza kubabona, ibintu bigakomeza kugenda neza. Ndagushimiye rero ko wakurikiye ikiganiro cyacu, kuretse niba hari ikintu mwebwe mwarenzaho mukabwira Abanyarwanda babakurikiye cyangwa icyo mwagira mwabisabira. Njyewe icyo nabwira Abanyarwanda cyangwa abadukurikiye, nibagende nyine badushyigikire, bajyeho nyine barebe Eagles Comedy, barebe ibyo dukora nyine, batwandike batubwire nimba ari byiza cyangwa se nimba ari bibi nyine dukome tubivemo cyangwa se nyine tubikomeze nyine. Bababwire muri make niba ari impano yanyu cyangwa niba mwarayobye cyangwa inzira. Twarayobye nyine, dushaka ubundi buryo dushakamo nyine mujye ibindi. Gushaka uturimo tw'amaboko. Yes. Niba mubagire inama bajye kwishakira uturimo tw'amaboko, ko ibintu byabaye bishobora kuba ari ibibazo, bashobora kuba barayobye barindiye ko Umuntu ayoba nyine, umuntu akamukebura. Yebura kabisa. Ngo genda genda vamo. Ndagushimiye rero, nitwa Mr Bean. Avoid and you play.